Ntabyumva. Kuki tutabana kandi dukundana? No, of course I love you. I love you too, babe. I know, but it's possible. So what's going on? Nganzo, wumva n'izina Sinaganje, aho ndeba rwose nta handi ubu ndeba kandi ntaho nzwi, ntaho nkuhisha rwose. Reba aho ushaka, reba aka kenda nambara, ukuri rwose nkagura umwenda, jya aho ushaka ndakwinginze, impamo y'Imana ndakennye pe. Aho nenda nta handi, aho wenda ntaho nzi, ibyo uvuga ntabyo nzi, icyo nzi ni urukundo nkunda we Nganzo y'amahoro, umusore usendereye urugwiro, ariko uranyuzuza mama. Mfasha rwose tuzabane, unyuze rwose umuruho n'agahinda. Nkukiza agahinda? Njye ubwanjye rwose nteye agahinda, tubanye kwaba ari uguhinda, ndetse kwaba ari ukwimika agahinda. Si wowe gahindura urukundo, ariko rwose ubukene burahinda. Sinari nanze ibyo byishimo, ikibazo rwose ndakennye pe. Ukennye iki ko njye mbona byose ubifite? Ikimuza nawe se si urukundo? Njya kugukunda sinahanuje, ukina utakina njye ndagukunda, njye simbona ikiguca intege muri ibyo. Niba unkunda nkukundira uko uri, ngaho nkunda rwose tuzabane. Kandi ubu uri kumva ibyo bitagoye? Ntabwo uzi ukuntu mbaho bigoye. Mbyuka ngenda nkagaruka ninze, mbyuka sasura ngo nyingure, nta saro nta mu cyumba, ibyo simbizi. Wishuka yewe, narebye kure, sinavaho nkubabaza nazabibazwa, twakabaye tubana, ikibazo ndakennye. No, I'm not agree with you. You have to believe me, this is my real life. Please, I beg you. Beg me as a refresh my age. None twakundaniye iki? Niko ko yaduhanze yaraduhuje, imuza nawe turanahuza, turasugira yewe turasagamba, tuti uko bisa kose tuzabana, ariko kandi twarabana nari naramenya igisobanuro cyo kubana. Ubu rwose ntitwabana, ni ukuri rwose ndakenyera pe. Ese ubundi njye ndakize? Si byo nkubwira se ukabipinga? Ko ukennye nanjye nkaba nkennye? None mu myaranda ati ndi mu myi. Ariko Nganzo, Mana yanjye! Yumva gusenga dufashe rwose, ahari rwose waribeshye, waraduhuje, njye ndabikunda, gusa urukundo ntirwakunda. Nkundira rwose udukundanure kuri uyu mwari, ntuzuyaze, umuremere umusore umukwiye niba udashaka ko yandara. Imana yacu ntiyibeshye, ndahamya ntashidikanya ko itibeshye. Tubane rwose ntuzicuza, tubane rwose tuzabaho. Ko Imana imaze kurema umugabo, iravuga iti: "Si byiza ko umugabo abaho wenyine." Maze imuremera umufasha imukwiye. Ni uko isinziriza umugabo. Maze isinziriza n'umugore. Yego, maze igurana imbavu zabo. Ubu ufite urwawe, nanjye ufite urwanjye. Njye numva nta cyatubuza kubana, tutavaho rwose duhinyuza Imana. Urubavu rwanjye ufite rutware, nindi kubaza Imana izamane, gusa ubwo nanjye sigaranye urwawe, genda tuzabane binyuze mu mbavu. Nganzo! Karame mwari w'i Rwagasabo. Nganzo! Karame nyagutereka amata ku ruhimbi. Nganzo! Karamirwa amata mu cyasi wuzurizwa inkongoro. Nganzo! Karama urwogere rwogeye hose mu mubiri wanjye hagatemba ituze. Ngaho tuza tuzabana. Mwana wa mawe, ukwe fasha rwose ubu ngutere nimba utigeze uvuye iwanyu mudakamisha, usanze ngewe utagira aho nkamisha. Sinumva ishema njye nzaguhesha, umugayo gusa niwo nzaguhesha, nta gaciro nzaguhesha. Ndatinya kukujyana ntafite iyo bazankosha, maze bakagusubirana nk'isura. Humura rwose ntibazakugora, shira ubwoba, shira agahinda, bose bakunda abakundana. Ngaho nyemerera rwose tuzabane. Tuzabana rwose nta kabuza, ibi mvuze byose ntibyakumbuza. Ibaze nk'ubu ndamutse nkubuze, kubona undi nkawe ntibyanyorohera. Ndabyemeye rwose tuzabana. Humura rwose ntibazakugora, shira ubwoba.